nongeye kubasuhuza nshuti zacu b'ikiganiro Menya Ukuri. Uyu munsi ni umunsi Imana yaduteguriye twese kugira ngo tuwugenderemo, tuwishimiremo. Rero Imana nizajya iguha undi munsi ukawubamo, ujye unezererwamo, ujye wishimiramo, ujye umenya yuko hari n'abandi batawugezeho, uwuha agaciro kandi ujye umenya yuko Imana ibigufitiye n'umugambi. Rero uyu munsi Imana yongeye kuduha aya mahirwe kugira ngo tubeho, ariko inadutegurira n'ijambo ryayo. Nk'uko tujya dusenga ngo Imana iduhe ibyo kurya bya buri munsi, ni nako iryo duha n'ibyo kurya byo mu mwuka bya buri munsi. Uyu munsi rero yaduteguriye ibyo kurya byo mu mwuka kandi iba izi yuko tubikeneye. Reka rero dusenge kugira ngo tugere kuri iryo jambo. Uwiteka Mana yaremye ijuru n'isi, turi imbere yawe, wakoze kongera kuduha umunsi wundi kugira ngo tuwubemo. Tuzi neza yuko hari benshi batambutse batakiriho, ariko uyu munsi turiho kubera yuko udufitiye imigambi myiza. Niyo mpamvu rero nkushimiye yuko wongeye kutugirira neza ukatugeza kuri uyu munsi, kandi waduteguriye n'ibyo kurya byo mu mwuka by'uyu munsi. Rero ndagusaba kugira ngo njyewe ujye kugabura iri jambo, umpe imbaraga kugira ngo menye uko nditanga ndigeza kuri aba bantu, kandi nsengeye n'aba bantu bagiye kumvira ijambo kugira ngo ubafungurire imitima yabo kugira ngo bumvire iri jambo, baryumve kandi baryumvire. Kandi ndagusaba kugira ngo umwuka wera anyobore kandi nawe abayobore, twese twunguke mu izina rya Yesu, amen. Muhawe rero ikaze nanone muri iri jambo ry'Imana. Imana iba yaduteguriye. Turasoma muri Zaburi igice cya 25 umurongo wa 14. Umva uko havuga: ibihishwe by'Uwiteka bihishurirwe abamwubaha, azabereke isezerano rye. Ahandi turabona muri Yeremiya 33 umurongo wa 3 ngo ntabaza ndagutabara nkwereke ibikomeye biruhije utamenya. Ahandi tujye gusoma ni muri Yesaya igice cya 11 umurongo wa 1 tugeze kwa 2. Haravuga ngo mu gitsina cya Yesaya hazakomoka agashami, mu nzu ye hazumbura ishami ryera imbuto. Umwuka w'Uwiteka azaba kuri we, umwuka w'ubwenge n'uw'ubuhanga, umwuka wo kujya inama n'uw'imbaraga, umwuka wo kumenya Uwiteka n'uwo kumwubaha. Imana itugirire neza, Imana idutabare. Ndashimira Imana rero iba yaduteguriye aka kanya kugira ngo twumve ijambo ryayo. Hano muri Zaburi igice cya 25 umurongo wa 14 haravuga ngo ibihishwe by'Uwiteka bihishurirwe abamwubaha, azabereke isezerano rye. Imana iba yifuza kugira ngo iduhishurire amabanga yayo, itubwire ibintu abantu batayizi batamenya. Iduhishurire amabanga yayo, iduhishurire uburyo tugomba kubaho muri iyi si, iduhishurire ibintu bishobora kutugirira neza muri iyi si. Amabanga y'Uwiteka nta handi wayabona keretse uyakuye mu ijambo ry'Imana, ari ryo Bibiliya. Amabanga y'Uwiteka yose akubiye mu ijambo ryayo. Iyo rero udasomye ijambo ry'Imana, iyo utumvisha aho rivugwa, iyo utabihaye agaciro ngo uvuge uti reka numve ibyo abakozi b'Imana bavuga, iyo udafashe umwanya kugira ngo usome ijambo, iyo udafashe umwanya kugira ngo wumve ijambo, iyo udafashe umwanya kugira ngo usenge kugira ngo Imana ikubwire ibyayo, ntabwo wamenya amabanga. Umwana iyo ashaka kugira ngo amenye ibyo sekuruza yasize avuze, agira umwanya wo kwicarana na se bakaganira, akamubwira amabanga. Ni ukuvuga ngo rero natwe iyo tudafashe umwanya ngo tubane n'Imana, tuganire nayo, ntabwo dushobora kumenya amabanga yayo. Ariko noneho ntabwo ari ukuza gusa ngo upfe kuba Imana yakubwira amabanga yayo, kuko hari haravuga ngo ibyo bintu bihishwe bihishurirwa abamwubaha. Abamwubaha ni bande? Abamwubaha ni babandi bavuye mu ngeso mbi, bavuye mu byaha, batandukanye n'ikibi, bavuye mu bwami bwa Satani bakinjira mu bwami bw'Imana. Ni ukuvuga ngo
ni ba bandi bakiriye Yesu Kristo akaba umwami n'umukiza wabo, ni ba bandi biyambuye umwambaro wo gukiranirwa bakambara umwambaro wo gukiranuka, ni ba bandi bihannye ibyaha byabo ibito n'ibinini bakizera umwami Yesu akinjira mu mitima yabo, ni ba bandi bakiriye ubwami bw'Imana bukinjira mu mitima yabo, bugahindura imitekerereze, bugahindura imivugire, bugahindura imikorere, bagakora ibishimwa n'Imana. Ni ba bandi bageraho basenga Imana ikabahishurira imigambi yabo. Tujya twumva rero abantu bavuga bati bariya abantu ntabwo Imana iba yavuganye nabo, ni ukutubeshya. Ariko reka nkubwize ukuri muvandimwe, Imana ni umwuka, n'abayisenga bayisengera mu mwuka. Ni ukuvuga ngo umuntu agizwe n'ibice bitatu, umuntu agizwe n'umubiri, akagira n'ubugingo, akagira n'umwuka. Ni ukuvuga ngo cya gice cy'umwuka nicyo gisabana n'Imana, kandi cya gice cy'umwuka nicyo kivugana n'Imana. Ni ukuvuga ngo rero iyo ubwami bw'Imana bwinjiye mu mutima w'umwana w'umuntu, umwuka wera, umwuka w'umuntu niwe usabana n'umwuka w'Imana, kuko ngo twaremwe mu ishusho yayo, tuba dusa n'Imana. Imana rero ivugana na wa mutima wejejwe, ariko wa mutima urimo ibyaha, uri mu bubata bwa Satani, ntabwo ushobora kuvugana n'Imana. Rero iyo umuntu abwirijwe ijambo ry'Imana nk'iri rikamubohora umutima, agahinduka icyaremwe gishya, igihe kiragera Imana ikamwishimira, yavuga Imana ikumva, yasenga Imana ikumva isengesho rye, Imana ikageraho ikajya imuhishurira ibihishwe, ngo ibihishwe by'Uwiteka bihishurirwe abamwubaha. Nawe rero nshuti muvandimwe, uyu munsi ndagira ngo ugere kuri urwo rwego rwo kwitandukanya n'ikibi, no kuva mu byaha, no kuva mu bintu bibi byatuma Imana itakumva. Ni ukuvuga ngo nutandukana n'ibyaha, nuva mu ngeso mbi, nureka ibibi, nuva mu bintu byo kuraguza, nuva mu bintu byo kwiba, nuva mu bintu by'ubusambanyi, nuva mu bintu by'amatiku, nuva mu bintu by'inzangano n'amashyari, ni ukuri uzajya usenga Imana ikumve. Ariko kuki tuvuga ngo abantu bamwe barasenga ntibumvirwe, ukiyiriza ubusa iminsi 40 ukavayo nk'uko wagiyeyo, ahubwo ukaza uri umunyabyaha birengeje uko wanagiyeyo? Ijambo ry'Imana riravuga ngo barasenga ntibasubizwe kuko basenga nabi. Gusenga nabi ni iki? Ni ugusenga amasengesho avanze n'ibyaha, ni ugusenga wanze guhinduka. Ntabwo wasenga Imana ufite ibyaha ngo Imana izakumve. Uyu munsi rero ndifuza yuko njye nawe duhishurirwa amabanga y'Uwiteka, duhishurirwa ubushake bw'Imana, ariko biradusaba ngo twubahe Uwiteka. Ingingo rero ya mbere iravuga ngo ibihishwe by'Uwiteka nta wundi byahishurirwa keretse babandi bayubaha. Ndifuza ko wakubaha Uwiteka, nanjye ndifuza ko nayubaha, kugira ngo ibihishwe by'Uwiteka tujye tubihishukirwa. Handi haravuga ngo ntabaza ndagutabara nkwereke ibikomeye biruhije utamenya. Hari ibintu bikomeye biruhije. Wowe muntu ufite urugo, hari ibintu bikuruhije utamenya, hari ibintu bikugeraho ukibaza impamvu byakugezeho, ariko uyu munsi wa none utabaza Uwiteka aragutabara, aguhishurire ibihishwe bikomeye utamenya. Ariko ntabwo wabimenya, ntabwo wamenya ibyo bintu bikomeye, ntiwamenya ibintu biruhije ngo ubisobanukirwe, keretse uhinduye imikorere, keretse uhinduye imitekerereze. Imana yahera he wa mugabo we kugira ngo iguhishurire uburyo wakwigobotora muri icyo kibazo waranze kureka ibyaha? Ese wa mugore we urumva Imana yahera he kugira ngo iguhishurire ibintu bihishwe utamenya bikomeye bituma utubaka neza ngo uremye, kandi waranze kureka ingeso mbi wiyiziho n'Imana ikuziho? Rega ubwenge si ubu ngubu twiga mu mashuri, ahubwo ubwenge ni bwa wundi Imana iguha, ikaguha uburyo bwo kwigobotora mu kibazo. Ubwenge ni ugufata bya bindi wize mu mashuri ukabibyaza umusaruro. Ni imbaraga Imana iguha, ikaguhishurira amabanga yayo, ikakubwira iti ubwo ugeze muri iki kibazo dore waca muri izi nzira kugira ngo ukivemo.
ariko ntabwo Imana yaguhishurira ubwo bwenge, ntiyaguhishurira ubwo buryo utayishatse ukiranuka. Ndibuka umwami Salomo, Imana yaramubajije ngo nsaba icyo wifuza ko naguha, we aravuga ngo mu bwenge. Imana imuha ubwenge, aravuga tusabye ikintu cyiza cyane, kubera yuko ntabwo yigeze asaba ubukire, ntiyigeze asaba kugira ngo imuhe gukomera, ahubwo yasabye ikintu gikomeye kuko yasabye ubwenge. Ni nawe muntu bwa bwenge Imana yamuhaye bwatumye aca urubanza rw'abagore babiri bari bafite ikibazo gikomeye. Umwe yarasinze aryamira umwana we arapfa, noneho afata wa mwana wapfuye amushyira uruhande rw'umugore wundi atwara umuzima, ariko wa wundi wari ufite umwana muzima ashaka umwana we aramubura, asanga ahubwo bamuguraniye. Rero urwo rubanza rujya imbere ya Salomo kuko yari afite ubwenge bw'Imana. Aravuga ati okay, ndumva mwese murwanira uyu mwana, ariko ngiye gutumiza inkota umwana mucemo kabiri, noneho umwe muhe igipande kimwe undi muhe ikindi. Nyiri umwana aravuga ati aho kugira ngo uyu mwana tumwice, uriya mugore namutware. Aha, Salomo aravuga ati rero nyiri umwana ndamubonye. Nyiri umwana ni wa wundi ufite imbabazi. Iyo wubashye Imana, ugashaka Imana, ugakiranukira Imana, Yesu akinjira mu mutima wawe. Iyo wakiriye Kristo Yesu, nawe aguha umwuka w'ubwenge. Umwuka wa Yesu aba ari muri wowe. Iyo wakiriye Kristo Yesu, umwuka uri muri Kristo Yesu nawe ukujyaho, ukagira ubwenge bwo kwikemurira ikibazo. Iyo Yesu Kristo ari muri wowe, aguha ubwenge bwo kumenya amagambo wavuga. Iyo Yesu Kristo ari muri wowe, aguha ubwenge bwo kumenya uko wakwifata mu bihe bikomeye. Umukobwa, umuhungu ufite ubwenge bw'Imana ntabwo yishora mu busambanyi ngo kuko yabuze amafaranga, ahubwo Imana imuhishurira ubwenge uko yagomba kubaho, imuhishurira ubwenge uko yagomba gukoresha amaboko ye akabaho atigurishije, atibye. Iyo wakiriye Yesu Kristo akaza mu mutima wawe, aguha n'umwuka w'ubuhanga, ugasanga wakoze ibintu abandi bantu batakora. Uwo ni umwuka w'ubuhanga. Ngo ijambo ry'Imana ravuga ngo kubaha Uwiteka niryo tangiriro ry'ubwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Kubaha Uwiteka ni itangiriro ry'ubwenge. Iyo wubashye Uwiteka aguha ubwenge, ngo kubaha Uwiteka niryo tangiriro ry'ubwenge, niryo shingiro ry'ubwenge. Azaguha ubwenge. Ubwenge buvuye ku Uwiteka buba buri hejuru y'ubwenge twiga mu mashuri. Ubwenge bw'Imana buraduhishurira bukatubwira buti iyi nzira nimbi yireke. Ariko umuntu ufite ubwenge bw'amashuri gusa ariko adafite ubwenge bw'Imana yisanga n'ubundi yayobye. Kandi Satani we ngo yazanywe no kwiba no kwica no kurimbura. Ni ukuvuga ngo Satani akakuyobya ubwenge, ugasanga winjiye mu kibazo. Gasanga umuntu arize yaraminuje, ariko Satani akamuyobya, akamujyana mu nzoga nyinshi, akaba umusinzi cyane, akamujyana mu burayi, akaba umusambanyi cyane, akamujyana mu byaha byinshi by'inzangano, ugasanga yahindutse umwicanyi. Satani ahinduka ikiyobyabwenge, akuyobya ubwenge. Ariko iyo twakiriye Kristo Yesu, aduha ubwenge bwatugirira neza, bwatwungura mu mibereho, bwadukemurira ibibazo. Hanyuma ngo umwuka w'Uwiteka azaba kuri we, umwuka w'ubwenge, umwuka w'ubuhanga, umwuka wo kujya inama. Iyo wakiriye Kristo Yesu, umwuka w'Uwiteka akugira inama. Ukeneye ubujyanama, ukeneye kugirwa inama. Kugirwa inama gukora iki? Ukeneye kugirwa inama mu buryo ukubaka urugo rwawe, ukeneye kugirwa inama mu mishinga yawe, ukeneye kugirwa inama uburyo wabaho muri iyi si. Ariko tubona yuko hari igihe umuntu ayinjira mu kibazo ariko akabura uwamugira inama. Mwene data, akira umwami Yesu Kristo, n'umutabaza azagutabara, akwereka ibihishwe bikomeye. Muri iyi si twese hafi tuba dufite ibibazo, ariko uko umuntu ava mu kibazo biterwa n'ukuntu yacyitwayemo. Niba witwara nabi mu kibazo, gishobora kuguhitana. Hari benshi bitwara nabi mu kibazo, aho kugira ngo bashake Imana bakajya kuraguza, aho kugira ngo batabaze Uwiteka abahishurire ibihishwe uburyo ki bakwigobotora, bakajya gushaka abapfumu n'abakonikoni. Babapfumu n'abakonikoni
aho kugira ngo ibibazo byabo babivemo, ahubwo bakabongerera ibindi bibazo bibarimbura. Ugasanga umuntu ashoje nabi, bamwe bakajya mu barangi, abandi bakajya mu bapfumu, hanyuma bagasoza nabi muri iyi si, ndetse bakazarimbuka iteka ryose. Ariko uyu munsi ndakugira inama, wowe muvandimwe wumva iri jambo, ubaho Uwiteka, kora ibyo Uwiteka shima, va mu byaha, wubaho Uwiteka, azaguhishurira ibihishwe, azagutabara, akwereka ibikomeye utamenya wowe, kandi Imana izakongerera umwuka w'ubwenge, azaguha umwuka wo kumenya no kubaha Uwiteka. Uyu munsi ndagira ngo nkusengere, ngira ngo wowe wumvira ijambo ufate icyemezo cyo kubaha Uwiteka, ufate icyemezo cyo kumvira ijambo rye, ufate icyemezo cyo kuva mu byaha. Nubikora, Imana izakwihishurira, uzayitabaza ikumvire, uzayitabaza iguhishurira ibikomeye, uzayitabaza igukemurira ibibazo byawe, uzayitabaza ikuvane muri ibyo byago, uzayambaza igutabare, kandi izakwereka ineza yayo, izaguha ubwenge niba wabubuze, izakugira inama niba wacanganyikiwe, izakubwira ukuntu wifata mu kibazo kivemo neza. Rero nsengeye n'aba bantu barimo kumvira ijambo, mu izina rya Yesu, umwuka wawe ubamanukire, umwuka w'ihishurirwa, umwuka wo kumenya ubamanukire, umwuka w'ubujyanama ubamanukire, umwuka wo gukiranuka ubamanukire, kandi umwuka wo kubaha ubamanukire, bakubahe kandi bamenye inzira zawe, nawe bakure mu buyobe, ubashyire mu nzira yo gukiranuka, ubatsindire imbaraga za Satani, ubatsindire ubuyobe, kandi ubereke ineza yawe. Kandi ndasenze kugira ngo bacyumvire ijambo, mu izina rya Yesu ubagirire neza, ubabohore muri izo ngoyi za Satani, mu izina rya Yesu. Rero ndagusaba kugira ngo ntukave kuri YouTube channel udakoze subscribe, udakoze like, kandi udasangije iri jambo ku bandi, kubera yuko hari benshi baba bakeneye kumva ubutumwa nk'ubu. Rero utari wava kuri iyi channel, ujye ugerageza ukore subscribe, ukore n'ahanditse like, unasharinge, usangize ubutumwa abandi, kubera yuko hari n'abandi baba bukeneye. Urakoze ko wumvishije iri jambo, kandi twiteguye kuzakugezaho irindi jambo vuba. Imana ikugirire neza. Shalom.